Ndendekura. Haya basi, ya urebe hakuno dutangiranye na G-Taff, wumve. Wongere ndekura. Uzagaruka. Ngenza. G-Taff nimba agiye Agaruka shirya. Murara uwundi igihe nyimubona mpita dore ukuntu twanyweye tugeze do ni nka bihwanye zihagaze. Garuka njye cyongeye kongera G-Taff. We G-Taff wa mu kigo. Urahagaye rwagiye ugite ugutegereje. Umva be waruzi. Garuka. Kuno viki. G-Taff ubwe nta wa mukinga we. Vile. Hakuno. Byose ni ibiki ibi ngibi? Ngende umusitari. Nimba G-Taff yarabaye umusitari ryari? Kugira ngo yafashe umwanzuro w'ubusitari bitandukanye n'igisirikare ya fandi ntabwo. Kare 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 kare. Kare kare kare. Uwo si jyewe hakuno. Ry'uyu munsi. G-Taff nimba agiye bisa nkaho agiye mu gisirikare. Precision TV in association with Gaheza Simba Presents tuba twabazaniye filime, tukavuga tuti kaduteme Abanyarwanda. Kandi G-Taff hakuno yaje ku ikosi, urebe King Platinum rero yashutinze filime, niwe weditinze ibice byose. Hakuno G-Taff ababengerana sho nimba yisiga iki? Do. Abasize ba Nimba bayisize iki? Nyina, abasize ba se. Rebe hakuno, reba filime witonze gake gake, bucece mu gake. Hakuno ikosi do, dore totori wabo, dore totori wabo, umuhumetso yawushyize hanze umukinga. Rebe hakuno bari mu myitozo, baje ku kitozo, sinzi n'iki byose. Camake kuri filime yacu tugiye kureba tu, rebe G-Taff. G-Taff amaryo yanga gushiramo wa mugani ngo nimba ari amatabi. Wibutse, ukeneye kwamamaza cyangwa se ushaka kudutera inkunga kuri iyi filime, wahamagara iyo nimero 0784522057. Igiye kuba filime ikomeza ihoraho, bahise ngo iki? Military Soldier in episode ya mbere turi kugendana. Tangire hakuno, reba filime ukuntu tuyitangiye gake gake, bucece mu gace, nta gutinda mu nzira, tuba turi kwiruka. Mbibutsa gukora subscribe kuri Precision TV, ubundi filime nk'izi zijye zibagereraho ku gihe. Ntabwo ngiye kuba umwicanyi. Mwembe hakuno. Hariya ngiye ni ugukorera igihugu. Hari uri kubwira urukundo shushu be ngiye guhiga amafaranga, nimba si ko mu gisirikare habamo amafaranga. Imana igufashe, uzanansengera. Mu gisirikare habamo icyubahiro no gukunda igihugu na patriotisme, nta mafaranga abamo. Mission. Niyo mpamvu buriya nje abasirikare n'abapolisi mbubaha cyane cyane iyo batanyandikiye. Wowe Hakuno ugira mugabo ari gusezera umugore ngo agiye ku ikosi, sinzi n'iki byose. Nyine umfashe muri uru rugendo, turebe ko bizagenda neza. Mbere nagera gute se? Si byo mayiro, nakora iki se? Ndabona nzo gukora igipanadolu, nawe nzagusengera, nzasigara nkora nyine nanjye nshakisha. Imana nidufasha uzasanga wenda nanjye hari ibyo nagezeho, nzakomeza mu bindi, si byo, nshakishe n'ahandi n'utundi turimo nyine. Imana nikundindira nyine. Rebe. Uzagaruka unsanga ntaho nzajya. Shushu be ntaho nzajya. Hari ukuntu abasirikare bagenda barara nka ba Platinum, bagahita bihina mu ngo zabo, bakigira utuntu twa curubaru n'iki gake gake do. Bazajya bambukira hariya bajya mu Tanzania. Hakuno va mu nkunda wa mukinga we. Where is the bag of wasanga bandari? Sezeye akaririmbo kera bajyaga baririmba ngo wimfatanya n'izamu n'irondo. Ko mwe bajya babagwamo gutya cyangwa mwe mugwa mu kantu? Niko ngaho ndebera. Wakurikiye ni umusore Ngandebera. w'umushinga kandi inshingano no gufata umwanzuro Hakuno. n'umugabo wumva utuje ahagiye n'amahoro. Bamwita Tonto, afande Tonto, uramubona Tonto, uramubona afande. Hakuno bana ngo baje nimba ari ku ikosi ry'ikihe gihugu, nimba ari iry'ikihe gisirikare, sinzi. Hakuno yaje kubakubita briefing, umva briefing hakuno. Bibutsa gukora subscribe kuri Precision TV, ubundi twirire show nk'ibisanzwe, nta gutinda mu nzira hakuno. Ikigo kizi. Sitosha afande. Ngaho kigoryiwe, toroshe amatoroshi y'iwanyu, ibi urabona ari kayida. Icyo murakizi ni nyoko ni so ni sekuruza we na sekuru, bivuze ngo ni byose mu muryango wanyu. Abo bose mwasize inyuma ntabwo bazigera babatabara mufata umwanzuro ku rugamba. Ab'iyi muzaba muri kurera nimugira umuriro azakubomora nawe iki ngiki. Wagira ngo ni agakinisho ka mushiki wanjye afande. Alone. Gakinira iwawa warumara we. Bafu. Masasu uri kubona ari ibikinisho. Ntabwo aha ngaha mwaje gukina comedy. Aha ngaha mwahisemo gufata imyanzuro y'abana b'abagabo. Mwahisemo gufata imyanzuro y'abana b'abagabo, bivuze ngo ubugwari mwari mugomba kumusigamo hariya inyuma, hariya mwavuye. Birumvikanye? Briefing, afande ari kubatamo briefing. Kazabafasha kurangiza mission. Iki ngiki urabona ari ikijumba. Wa nyuma ya mission. Yes sir. Kandi nta musirikare wica umusirikare arangiza mission, kuko aba yatumwe, agomba kuba intumwa nziza. Bivuze ngo abakuru banyu bagereje mugomba gukomereza. Yes sir. Kandi ntabwo mugomba kuza kuzambya ibintu, kuko nta bigwari dukeneye muri mwebwe. Umve hakuno. Training. Kantu ku kandi cye mugire tugire hakuno, babazanira ugiye kubatoza nyuma ya fandi, hari na instructor, ni instructor harya? Yes sir. Ni inshuti yanyu. Yes sir. Rwiziringa. Cyane Muramuzi Rwiziringa? Simumuzi Rwiziringa? Muramuzi? Yes sir. Bivuze ngo Cye numvishije n'amakuru ko Rwiziringa ari maneko.